tuba mu isi irimo abantu bafite ubushobozi bwo gukora ibikorwa bitagira ibara, ubujura, kwicana, ubugome burimo kwangiza iby'abandi, urwango. Bisa naho iyi ngiyi ariyo miterere n'imigirire kamere y'abantu. Ibikorwa nk'ibi ngibi abo mu iyobokamana babyita ibyaha, na sosiyete cyangwa se umuryango mugari tubamo twese nawo ubyita ibyaha, haba iyobokamana, haba umuryango mugari. Izi nzego zose zahimbye uburyo butandukanye bwo kubirwanya cyangwa se guhana babikoze. Nitwa Ismail Mwanafunzi. Uramutse ufasha uburyo iyobokamana ryashyizeho mu gukumira no guhana ibyaha, ukabuhuza n'uburyo umuryango mugari na leta bashyizeho mu gukumira, kurwanya no guhana ibyaha, twatsinda ibyaha bikavaho ku isi. Ninde ukura akanababarira ibyaha? Nababikorewe ni umuryango mugari, ni Imana, nabayihagarariye mu isi. Tekereza isi itabamo icyaha, kurara mu mazu tukabikora kugira ngo twirinde imbeho, imvura n'inyamaswa byonyine, inzego z'umutekano na gereza n'inkiko bitabaho, abantu bose bagapfa bazize indwara, gusaza cyangwa se ibiza aho kuzira abandi, inshinga kwiba, kuriganya no kwangana zitaba mu rurimi urwo arirwo rwose. Iki gihe ni bande bari kuba bariho kuri iyi si? Ni bande batari kubaho? Iyobokamana ryari kubaho? Tubahaye ikaze mu kiganiro Waruziko. Iyo habura iminsi itatu ngo abakristu bizihize izuka rya Yesu Kristu, habaho umunsi bita uwa gatanu mutagatifu. Ni umunsi abakristu bose bo mu isi bibuka ibambwa ry'umucunguzi Kristu. Kuri bo ntabwo ari umunsi w'ibyishimo kubera ko bawibukaho inkuru mbi. Bavuga ko Yesu Kristu, umuyahudi woherejwe n'Imana ku isi ngo yigishe abantu ikibi n'icyiza, yaje gufata ibyaha byabo byose abyishyiraho, maze anahabwa ibihano ubundi byagahawe abakoze ibyo byaha. Yakorewe iyicarubozo aricwa. Ku wa gatanu mutagatifu, abakristu mu isi yose bakora imikino ishushanya inzira Yesu Kristu yanyuzemo ajya kubambwa, mu rwego rwo kumushimira ko yemeye gukorerwa ibyo bakagombye kuba barakorewe ari bo. Ariko hano ku isi hari igihugu aho abakristu ibingibi batabikora nk'imikino, ahubwo babikora bya nyabyo. Philippines. Ku wa gatanu mutagatifu, muri Philippines mu mijyi imwe n'imwe nka San Pedro, haba hari umukorerabushake wemera gukorerwa nk'ibyo Yesu Kristu yakorewe abambwa. Umuntu ubishaka yambara imyambaro nk'iyo byemezwa ko Yesu Kristu yari yambaye ajya kubambwa, bakamukorera umusaraba munini cyane, bakamuzengurutsa umujyi wose, abasore bambaye nk'abasirikare b'abaromani bamukubita ibiboko bya nyabyo bya bindi byo gukomeretsa. Nk'aho ibi bidahagije, banamubamba kuri wa musaraba, bakamutera imisumari ya nyayo mu biganza, bagatobora ibiganza bikava amaraso. Aho bitandukanira n'inkuru za Yesu Kristu nuko watava kuri uwo musaraba ajya mu mva, ahubwo hava ajya mu bitaro. Kiliziya Gatolika ntabwo yemerera abayoboke bayo kwibabaza muri ubu buryo. Ntabwo yemera ko abantu bakwiye kwigana ku ijanisha ringana gutyo uburyo Yesu yababajwe. Mu mibereho yacu, abemera iyobokamana cyangwa se abatemera, twese duhurira ku kwemera ko icyaha cyangwa se ikosa rigomba guhanagurwa n'ububabare bw'uwarikoze. Kugira ngo ikosa riveho cyangwa se riteshwe agaciro, uwarikoze abagomba kubabazwa cyangwa ahubwo akibabaza. N'abana bacu iyo bakiri bato tubigisha ko umuntu ubababaje abagomba gukubitwa. Ciraha nikubite cyangwa se ciraha mukubite. Niyaguye hari ubwo tumubwira ngo ciraha nkubite ubutaka uguyeho. Ikosa rihanagurwa n'ububabare bw'uwarikoze. Kubwira umwana ngo ciraha nikubite ni bito cyane ugereranije n'ibindi bihano bamwe mu bakristu biha mu rwego rwo gukuraho ibyaha byabo. Muri Philippines, mu rwego rwo kwihana ibyaha, ku wa gatanu mutagatifu bafata umuntu bakamukorera ibikorwa mbabaza mubiri. Ariko si ibi gusa, muri iki gihugu hari abaturage b'abakristu ba nyabo, mu rwego rwo kwicuza barenga ibyo twebwe dukora byo kwiyicisha inzara nk'uburyo bwo kwibabaza ngo tubabarirwe ibyaha, ahubwo bo barikubita cyangwa se bakikomeretsa.
kuwa gatanu mutagatifu. Abaturage basanzwe ba mikoro make barabyuka bagaca inkoni nziza nziza z'ibinyafu bikomeye cyane kandi birebire ku buryo cyikubita kikakuzenguruka. Ubundi bakiyambura imyambaro yo hejuru bakazenguruka umujyi wose bikubita, apana kwikubita byo kwibabarira, bikubita nk'uko wakubitwa n'umuntu utagufitiye impuhwe na nkeya ku buryo abantu bavirirana umubiri wose. Bikubita ku rwego atari benshi bagukubita gutyo, babikora nk'uko Bibiliya ivuga ko abaromani bakubise Yezu, babyita autoflagellation. Ni iki gishobora gusunikira aba baturage baciriritse bagizwe n'abazamu n'abahinzi borozi kwibabaza kuri uru rwego? Abakubitana bategeye umugongo n'imisanyi itegera bamfura ubwanwa, kandi mu maso hanjye sinahahishe gukorwa n'isoni no gucirwa amacandwe. Ibi nibyo byanditse muri Bibiliya yera muri Yesaya igice cya 50:6. Nibyo biranga imibabaro igomba kugirwa n'umugaragu w'Uwiteka. Abagaturika bo muri Philippines iyo bubwabo bihanganira kwikubita inkoni nyinshi zishobora no kubasigira ubumuga, baba barimo gushyira mu bikorwa umugenzo washyizweho mu myaka 800 ishize. Igitekerezo cy'abakristo cy'uko twese dufite icyaha cy'inkomoko cyatangiye ubwo Adamu na Eva baryaga ku rubuto babujijwe kuryaho. Icyo gihe uburakari bw'Imana bwahise butangira kugira ingaruka ku moko yose y'abantu bo mu isi, bituma icyaha gihinduka umuvumo kandi kikaba igikorwa kigira ingaruka kuri buri wese ugikoze. Mu 1260 hari umutaliyani wari umuyobokamana ukomeye cyane muri Gatulika witwaga Raniero Fasani. Fasani ubwe yihimbiye uburyo bwo kwikuraho ibyaha yakoze akabikora yibabaza. Niwe wahimbye ibyitwa autoflagellation, ariko kwikubita ukibabaza cyane. Inyandiko nyinshi zemeza ko yabonekewe na Bikira Maria akamubwira ko ibyo bintu akora ari byo cyane, ko ahubwo akwiye kubishishikariza abandi bemera bagahitamo uburyo bazajya bakoresha bibabaza kugira ngo bababarirwe ibyaha. Abantu barabiyoboka. Abantu benshi mu mijyi no mu byaro bahise bayoboka uwo mugenzo. Byahise bihinduka igikorwa cy'abantu bose, ndetse kireka kuba igikorwa cy'abayoboke ba Kiliziya gusa, ahubwo kijya no mu bandi bose. Uwo ni umunyamateka witwa Roberto Rasconi. Mu Butaliyani cyane cyane mu mijyi nka Perugia mu myaka y'1260, ibihumbi by'abantu bahuriraga mu bibuga binini cyane bagakora ibikorwa byo kwibabaza cyane. Hakaba n'abazana ibyuma bakajya bikeba bakifusha amaraso menshi nk'uburyo bwo gutanga ikiguzi cy'ibyaha bakoze. Igihe mu Burayi hadukaga icyorezo cy'ubushita, noneho rubanda rwose rwayobotse iki gikorwa cyo kwibabaza, kubera ko babwirwaga ko ibyaha byabo ari byo byatumye Imana iboherereza icyo cyorezo nk'igihano. Babwirwaga kuko bivusha amaraso bibaha agakiza muri ubu buzima ndetse n'ubuzakurikiraho. Birasa naho kuva abantu baza ku isi hahoraho ubushake bwo kwikuraho ibyaha, kurwanya ibyaha no kubikumira. Tugomba kuba tutabishyiramo ingufu nk'izo dushyira mu kubyikuraho igihe byamaze kutugeraho. Nubwo ku isi yose abemera bagerageza kwibabaza mu buryo butandukanye, nko kwicisha inzara, kujya kumara igihe runaka ahantu mu bihuru no mu misozi bigoye kuhagera, bakaharara basenga bibabaza mu rwego rwo kwikuraho ibyaha bakoze ejo hashize n'iminsi yahabanjirije. Gusa igikorwa cyo kurwanya no kwikuraho ibyaha kigaragara iyo bisa naho amazi yamaze kurenga inkombe. Niyo mpamvu muri buri muhango wo gushyingura haba hari umupadiri cyangwa se undi muntu uturuka mu idini uza gukuraho ibyaha by'uwapfuye ngo atabijyana aho agiye. Ubwo tuvuze ku munsi wa nyuma w'ubuzima bw'umuntu ku isi, reka tuvuge ku kindi gikorwa cyabaga mu Burayi, ubukristo bukiza. Igikorwa cyo kurya ibyaha by'uwapfuye kugira ngo atabijyana mu bundi buzima agiyemo. Mu Bwongereza ahitwa Gretchen niyo hari imva y'umuryi w'ibyaha wa nyuma uheruka ku isi. Yitwaga Richard Manslow, yapfuye mu 1996. Sin Eater cyangwa se umuntu urya ibyaha by'abantu, muri icyo gihe yabaga ari umuntu w'umukene wemeraga guhabwa amafaranga akishyiraho ibyaha by'umuntu wapfuye atihannye. Umuryango w'uwapfuye mbere yo kumushyingura babanzaga kujya gushaka umuryi w'ibyaha ngo arye ibyaha by'umuntu wabo kugira ngo azagire ubuzima bw'umutuzo aho agiye. Dore uko babikoraga. Uyu ni Bwana Damnit Milk Daniel, umuhanga mu by'iyobokamana, ni Umwongereza. Iyo mwagiraga ibyago mugapfusha umuntu maze ntimubone umupadiri uza kumusengera akimara gupfa, kubera ko bitekerezwa ko twese dupfana ibyaha, umuryango washoboraga guhamagara umuryi w'ibyaha akazana ibikoresho birimo isahani ikoze mu giti, igikombe nacyo gikoze mu giti, umugati n'umunyu. Ni umuhango waberaga hanze y'urugo rw'uwapfuye.
bagafata umurambo bakawuryamisha ku meza, hanyuma umuryi w'ibyaha agafata umunyu akawusuka ku isahani, agafata umugati akawutereka hejuru ya wa munyu, maze byose akabitereka ku murambo. Umuryi w'ibyaha rero yahagararaga imbere y'ayo meza arambitseho umurambo. Umurambo wabaga uteretseho isahani iriho umugati n'umunyu, agatangira kurya wa mugati uteretse ku murambo, bakamuha n'amata cyangwa sinzoga, ubwo akabari ibyaha by'uwo muntu wapfuye. Yamaraga kurya akavuga ati nguhaye amahoro n'umutuzo none n'iteka ryose, ntuzagaruke gukomanga ku muryango wacu, uruhukire mu mahoro. Nuko bakamuha amafaranga ye akitahira. Iyo barambikaga ibyo kurya ku murambo, batekerezaga ko ibyaha by'uwo muntu wapfuye byazamukaga bikajya muri ibyo byo kurya, umuryi w'ibyaha akabirya mu biryo. Ntabwo babikoraga bakize ibyaha by'uwapfuye gusa, ahubwo banatekerezaga ko umuntu ushyinguranywe ibyaha byaha bigeraho bikagaruka nk'umuzimu, bigatera umuryango we n'abandi basigaye ku isi kwari nko guterekera. Impamvu uyu murimo wo kurya ibyaha wakorwaga cyane cyane n'abakene n'abatindinya kujya, nuko bemeraga kugurisha ikintu kimwe bafite cy'agaciro, roho zabo, bakemera kwishyiraho ibyaha by'abafite amikoro bose. Gusa umuryi w'ibyaha wa nyuma wabayeho ku isi, Richard Manslow, we yari umukire. Yari umuhinzi mworozi ukomeye cyane mu cyaro cya Grechen mu Bwongereza. Mu 1873 batatu mu bana bane ba Manslow bararwaye, bose bapfa mu cyumweru kimwe. Urupfu rw'abana be rwaramushenguye cyane, bituma atekereza ko agace k'iwabo kuzuyemo ibyaha ba nyirabyo bapfuye batababariwe. Uko niko umuntu wari wishoboye yahise yiyemeza guhinduka umuryi w'ibyaha, akajya arya ibyaha byo mu gace yari atuyemo byose. Abongereza n'abo mu bihugu byo mu majyaruguru y'Uburayi batekerezaga ko isi yakijijwe ibyaha n'urupfu rwa Yesu Kristo. Kugira ngo n'ibyaro by'iwabo bikire ibyaha rero, hari umuntu wagombaga kwitanga akabyishyiraho byose. Mu mwaka w'2010 mu kwezi kwa cyenda ku itariki ya 19, abaturage bo mu gace ka Rattling Hope basabiye Misa Manslow nk'umuntu witangiye abandi akarya ibyaha byabo. Bamusomeye misa ndetse begeranya amapaundi 1000 bamwubakira imva nziza. Abakristo bavuga ko tuzahanirwa ibyaha twakoze ku munsi w'urubanza uzabaho mu gihe kitazwi n'uwo ari we wese. Iki gikorwa cy'urubanza kizabera he? Kizabera mu ijuru cyangwa ni hano ku isi? Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Leta ya Virginie, hari umugabo wamenyekanye cyane witwa Jerry Givens. Nk'uko byumvikana muri kimwe mu biganiro bikorwa n'umukinnyi wa sinema w'umunyamerika witwa Morgan Freeman, uyu mugabo Jerry Givens yamaze imyaka 17 akora akazi ko kwica abantu bakatiwe n'urukiko rwo gupfa. Ni umugabo wabayeho ubuzima bwose yizera kandi akunda Imana. Ku cyumweru yajyaga gusenga, ku wa mbere mu gitondo akajya ku kazi, akazi ko kwica ab'urukiko rwakatiye kwicwa. It was 25 by electrocution and 37 by lethal injection. Two executed, 62 people. Nishe abantu 25 nkoresheje amashanyarazi, n'abandi 37 nishe nkoresheje inshinge. Njyewe ku giti cyanjye nishe abantu 62. Buri gihe mbere yo kwica umuntu nabanzaga gusenga. Mu minsi 15 mbere y'uko nica umuntu nabanzaga kumutegura mu mutwe kugira ngo amenye aho agiye kwerekeza nyuma yo kutuvamo. Iyo bagiye kwica umuntu bakoresheje amashanyarazi babanza kumwogosha. Ninjye wiyogosheraga bo nzica. Iyo nabaga ndimo kumwogosha, nabaga ndimo no kumusengera bucece. Dore ndirambitse ngo nsinzire, nsabye umucunguzi kurinda roho yanjye. Nimva mbere y'uko nkanguka, nsabye umucunguzi gutwara roho yanjye. Niryo sengesho yavugaga mu mutima iyo yabaga arimo kogosha uwagiye kwica cyangwa se azicejo. Ni isengesho ubundi ryigishwa abana ngo bajye barisenga bagiye kuryama. Abakristo murarizi, umuntu ukora ibi abatekereza ko arimo gukora icyaha? Oya, ntabwo nigeraga ntekereza ko ndimo gukora icyaha, kuko natekerezaga ko abantu nicaga batari bakwiye gukomeza kubaho nyuma y'ibyo bakoreye abandi. Bagombaga kubabara kubera ibyo bakoze. Yatekerezaga ko arimo gukora ibyo Imana ishaka. Iyi myumvire yaje guhinduka. Mu 1993 Leta ya Virginie yagize umwere Air Washington. Umugabo wari waramaze gukatirwa kwicwa, ariko ku nshuro ya mbere ikoranabuhanga riza gupima ibiranga umuntu, bigaragaza ko Washington arengana.
Jerry yarasigaje iminsi 9 yonyine ngo amwice. Niba harabonetse umuntu umwe w'umwere warokotse kwicwa, nabwo agakizwa nuko havumbuye ikoranabuhanga ryo gupima ibimenyetso biranga umubiri w'umuntu. Ibi byari bivuze ko bishoboka ko mbere hari abishwe ari abere. Jerry Givens yahise atangira gushidikanya no guterwa impungenge n'akazi akora, ariko akomeza akazi ke. Nyamara yahoraga yifuza kutazigera yica umwere n'umwe. Bigeze mu 1999, Jerry Givens yafashije inshuti ye kugura imodoka, nyuma biza kumenyekana ko ayo mafaranga baguze imodoka yari yavuye mu icuruzwa ry'ibiyobyabwenge. Urukiko rumuhamye icyaha cyiza ndonke no kubeshya inteko y'urukiko. Bamukatira gufungwa amezi 37, nawe yisanga ku rundi ruhande rw'urugi rwa gereza. Ibyo bikimara kuba, Imana yarambwiye iti igihe nakohererezaga Washington nk'umwere wari ugiye kwica, nari ndimo gusubiza amasengesho yawe, ariko wanze kureka kariya kazi. Ibi rero nubikomeza, iki kibazo nzakikugarura imbere. Nzakora ku buryo ibi bintu ubivamo. Uko niko nagiye muri gereza. Ibyo byamfashije guhindura ibitekerezo. Akirangiza igihano cye, yahise ahinduka impirimbanyi yo kurwanya igihano cy'urupfu. Azenguruka isi yose atanga ibiganiro agaragaza ko igihano cy'urupfu kidakwiye. Ntabwo ari ngombwa ko wica umuntu kugira ngo werekane ko kwica ari bibi. Iyo umuntu acitse urutoki, ntabwo ahita aca n'urundi ngo kugira ngo abuze amaraso kuva. Byaba ari nko guha umwana isomo ry'ubuzima, ukabikora umubuza kujya ku ishuri, kandi ibyo ukabyita isomo. Jerry niwe rugero rwiza rw'umuntu wisanze mu mayira abiri ya ijisho rihorerwa irindi na ntuzice. Amayira abiri nk'aya cyangwa se gushidikanya nk'uku, ntabwo ari uko umuntu umwe. Buri wese ku giti cye kenshi yisanga ari mu gushidikanya wenyine, ariko hariho amadini ashinzwe gufasha abantu guhitamo hagati y'izi ngingo ebyiri. Umuryango mugari nawo cyangwa se sosiyete, aka niko kazi ushinzwe, cyane ko ibyo sosiyete cyangwa se umuryango mugari cyangwa se leta yigisha abantu gukora bidatandukanye cyane n'iby'iyobokamana ribigisha. Ibyaha byinshi mu iyobokamana ni nabyo byaha kuri leta n'umuryango mugari cyangwa se sosiyete. Bivuze ko nko mu birebana n'ubukristu, umuturage mwiza w'intangarugero ni nawe mukristu mwiza. Mu madini menshi, igihe cyo kwikuraho ibyaha wakoze ni igihe kigoye cy'akababaro. Benshi kugira ngo ibyaha bakoze bibaveho, baribabaza bakivusha amaraso, abandi bakiyicisha inzara, bagaterera imisozi bakajya gusengera mu mashyamba no mu butayu. Gusa si bose. Hari amadini aho kwicuza ibyaha biba ari ibirori. Mu isi hari abantu basengera mu idini ya Hinduisme bagera kuri 1,800,000,000. Aba ni hafi 15% by'abatuye isi bose. Abahindu cyangwa se abantu bo mu idini ya Hinduisme, buri gihe mu kwizihiza umwaka mushya banakora ibirori byitwa Diwali, umuhango wo kwizihiza intsinzi y'icyiza ku kibi. Iyo umwaka ugiye kurangira muri ya masaha ashyira saa sita z'ijoro ku itariki ya 31 y'ukwezi kwa 12, abo muri iri dini bakora umuhango ugamije kwikuraho ibyaha byose bakoze muri uwo mwaka barimo basoza. Diwali ni wo munsi mukuru ukomeye kurusha iyindi yose yo ku ndangaminsi y'Abahindu. Mu ngo zabo, umuryango wose uraterana, bagateka ibyo kurya byinshi kandi byiza. Uyu ni umunsi mukuru wubakiye ku nkuru y'umukobwa mwiza witwaga Sita. Sita yari umwana w'umwami. Sita yari avatari w'Imana Lakshmi. Avatari ni umuntu cyangwa se ikinyabuzima Imana yavukiyemo cyangwa se yakoreyemo. Hari abantu bavuga ko Yesu Kristo nawe ari avatari w'Imana. Sita rero yari avatari w'Imana Lakshmi. Lakshmi yari Imana y'ingore, ikaba umugore wa Vishnu. Sita rero yigeze gushimutwa n'umwami w'amadayimoni witwaga Ravana. Ravana yari afite imitwe 10 n'amaboko 20. Sita yari afite umugabo witwaga Rama, nawe akaba avatari wa Vishnu, akaba umurwanyi ukomeye cyane. Rama, umugabo wa Sita, yaje gutabara umugore we, aza yitwaje umuheto we, arwanya ingabo za Ravana arazitsinda. Yarashe Ravana umwambi w'ingobe mu nda, Ravana arapfa arokora umugore watyo. Inyandiko z'Abahindu n'imigenzo yabo ivuga ko abagaragu ba Sita na Rama bagiye bamena amavuta mu nzira kugira ngo bayobore Sita na Rama mu nzira basubiza mu bwami bwabo. Iki gikorwa rero ku Bahindu nicyo gihagarariye intsinzi y'umucyo ku mwijima muri iri dini.
iyo umwaka ugiye kurangira abahindu bose bo kwisi bacana amabuji menshi cyane nk'ikimenyetso cy'insinzi y'umucyo ku mwijima bagateka ibyo kurya byinshi bakarambarara imbere y'ibibumbano bya Sita na Rama. Iyo bakoze ibi baba bakuyeho ibyaha byose bakoze muri uwo mwaka barimo basoza, baba babohoye imitima yabo nk'uko Rama yabohoye Sita akamukura mu maboko ya Ravana n'ingabo ze. Muri Hinduisme hari icyaha hakaba n'icyo bita karma. Karma ni urukurikirane rw'ibikorwa n'ingaruka cyangwa se umusaruro wabyo. Karma ni ubutabera kamere. Hakurikijwe karma, bemera ko ibiba kuri buri umwe muri twebwe biterwa n'ibyo yakoze mbere. Ukora ibyiza aba yikururira imigisha, ukora ibibi akaba yikururira imivumo. Bemera ko ibyago kamere biza ku muntu nk'ubutabera ku bintu bibi yakoze atahaniwe. Ari naho bahera bemera ko umuntu mwiza w'inyangamugayo ugize ibyago twese tukamuririra, hadashobora kubura undi muntu niyo yaba umwe utamuririra kubera ko atamubereye mwiza nk'uko twese yatubereye mwiza. Gusa nanone ntabwo iyo ukoze ikibi uyu munsi ejo mu gitondo uhita ukora impanuka, cyangwa se ngo nufashe umuntu uyu munsi ejo mu gitondo uhita utsindira amamiliyoni muri loto. Bavuga ko karma ari isiganwa ry'urugendo rurerure cyangwa se marato, ntabwo ari ibyitwa sprint cyangwa se isiganwa ry'urugendo rugufi ryo kuvuduka. Twese dukora amakosa kenshi, tukibeshya ku bantu cyangwa se ku bintu tugakora amakosa. Imyemerere yacu n'imyizerere tujya gushimangira buri cyumweru niyo tugarura mu murongo tukikosora. Gusa iyo myemerere n'imyizerere nayo hari abo yerekeza mu gukora ibyaha batekereza ko nta kibi bakora. Uyu munsi hari abantu bica amamiliyoni y'abantu mu izina ry'Imana n'imyemerere yabo. Imiterere y'icyaha nk'uko yashyizweho n'imigenzo ya Gikristo niyo yaremye imikorere n'imibanire y'abantu b'uyu munsi abantu tugezweho. Imikorere n'imibanire itera urujijo ku cyiza n'ikibi. Mu idini rimwe icyo bita icyaha ahandi ntacyo gitwaye. Mu bihugu nka Vietnam idini riyobokwa n'abantu benshi ni Buddhisme, ariko abana b'abanya Vietnam benshi iyo babigisha ibirebana n'imyitwarire ikwiye umuntu babaha inyigisho zo mu idini ya Confucianisme. Abantu bo mu idini ya Confucianisme benshi batekereza ko dukora ibyaha kubera ko tutabonye uburere bukwiye. Bemera ko umwana ushobora kumurera mu buryo azirinda ikitwa icyaha cyose. Bafite amategeko atanu y'ibintu bikubiyemo uburere umwana ashobora guhabwa agakura yirinda ibyaha byaba ibyangwa n'amadini cyangwa ibyangwa na leta. Ikintu cya mbere cyo kwitabwaho kuri bo ni ubugira neza no gufasha abandi. Ikindi ni ugukorera ku murongo cyangwa se kugira ukuri. Ikindi ni ukugira icyizere kandi ugakurikiza umuco waho uvuka. Muri Vietnam iyo urenze kuri kimwe muri ibi bintu bitanu ukabura impuhwe cyangwa se ukananirwa kugira umurongo mu byo ukora cyangwa se ukabura icyizere cyangwa se ukica umuco, icyo gihe uba ukoreye icyaha umuryango mugari cyangwa se sosiyete. Ariko se noneho byagenda bita umuryango wose cyangwa se sosiyete yose iramutse iyobye? Umuryango mugari w'abantu runaka ukajya mu buyobe, abantu bakageraho bose bumva ko kwica abandi ntacyo bitwaye. Nko mu Budage bw'abanazi, sosiyete yose cyangwa se umuryango mugari wose wemeye ko habaho jenoside yakorewe Abayahudi. Uyu ni Dr. Yo Yung Yung, umwarimu wigisha amasomo y'iyobokamana muri kaminuza ya Hanoi muri Vietnam. Imwe mu ntege nke z'imyemerere ya Confucianisme ni uko isaba guha agaciro cyane umwami cyangwa se umuyobozi. Iyo umuyobozi ari umuntu mwiza, rubanda rwose rurunguka. Ariko iyo umwami abaye umuntu mubi, ibintu byose birapfa. Aba bemera ko ikintu cya mbere gitanga amahoro n'umutuzo ari ukurwanira impamvu ikuruta nini kukurusha. Bemera ko iyo buri muntu yiyumvise nk'umwe mu bagomba kurinda sosiyete cyangwa se umuryango mugari kandi akawurinda ibibi, ubwo aba arimo kurwanira impamvu imuruta. Impamvu Confucianisme itegeka abayoboke bayo kubaha imico y'iwabo ni uko umuco ari indangagaciro zihererekanywa hagati y'ibisekuru, kandi ntabwo bemera ko ibisekuru byahererekanye indangagaciro n'ingengabitekerezo mbi imyaka magana. Bemera ko dukomeza kubaho nyamara turi abantu bakora amabi menshi badatinya kwica amamiliyoni y'abantu batabakoreye icyaha na kimwe. Bemera ko dukomeza kubaho dutuje tukaryama tugasinzira nyamara turi abantu babi kubera ko tuzi kwicuza inzira twabinyuzamo iyo ari yo yose. Bemera ko umumaro munini wo kwicuza ari ukwiyunga natwe ubwacu, ukumva ko ufite umutima utuje. Kuri bo uyu munsi turicuza ibyo twakoze ejo, ejo tuzicuza ibyo turimo gukora uyu munsi. Nta dusoreje ikiganiro wari uziko cy'uyu munsi. Ikiganiro mukurikira kuri Radio Rwanda
buri ku cyumweru isambiri za mu gitondo, kuwa kabiri isambiri z'umugoroba, no kuwa gatandatu isa saba n'igice z'amanywa. Nitwa Ismail Mwanafunzi.